Yes, byiza cyane kuba wahisemo kubana natwe muri kandi rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya sport nyina dukugezaho umunsi kuri bamaze kubukanda subscribe ni byiza cyane tujye kwinjirana mu makuru y'imikino makuru yacu y'imikino uyu munsi turaza gutinda kuri equipe ya Rayon Sport equipe ya Rayon Sport igiye gusarura arenga miliyoni ijana mu kugurisha abakinnyi bamwe na bamwe igomba kugenda itandukana nabo ndaje mbikuvira muzini muzingo ndetse nkubwire naba bakinnyi bagomba gusoka muri equipe ya Rayon Sport ese equipe ya Rayon Sport nyuma yuko nyine iribuze kuba ibasaruyemo ama miliyoni menshi cyane ngiye kuza kuba nkubwira iraza gukora iki iraza kubasimbuza abahe bakinnyi ese ko byavuzwe ese aba bakinnyi bagiye gusoka muri aya ma equipe bagiye kwerekeza muyihe equipe nyine cyangwa se muya ma equipe arimo kugenda abashaka yiganjemo amakipe yo mu Barabu egera hino cyangwa se utere agatebe neza ubundi mbe kuvira imuzini muzingo kuri byinshi birimo biravugwa muri iyi equipe ya Rayon Sport ni ingingo ziremereye cyane tugiye kurebera hamwe equipe ya Rayon Sport igomba gucakira Akayabo ni mu mpera za manda ya retired captain wa Yesu Jean Fidèle ese ko abakinyi basize abakinyi b'inkingi za mwamba bose barimo baragurwa barimo baranugwanwa cyangwa se bararambagizwa n'ama equipe akomeye cyane yahari ya mubarabo byinshi ndaje mbikuvire imuzini muzigo nkubwire ngo bimeze bite ariko reka mbanze nkubwire ko ishyira hamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Ferwafa ryamaze guhamagara umunyezamu wa Niyose Groize yo mu cyiciro cya mbere mu Bubiligi witwa Maxime Wensenzi ngo aze mu Mavubi uyu munyezamu afite inkomoko mu Rwanda akaba yaramaze koherezwa ubutumire binyuze muri equipe yenyine ya Union Segroise basaba umunyezamu ndetse amakuru agera kuri Verite TV avuga ko uyu munyezamu ngo yasubije ngo nyine uyu muzamu equipe ye yaje kuba isubiza Ferwafa nyine ko yemeye kuba yamurekura yohererejwe rero ubutumire nyuma y'ibiganiro yagiranye na Ferwafa imusaba kuba yaza gukinira Amavubi Maxime Wensenzi akaba avuka kuri se w'umubirigi ndetse na nyina w'umunyarwanda kazi n'umunyezamu ukiri muto utanga icyizere gikomeye cyane cy'ahazaza mu Mavubi dore ko Maximus Wensems ari umuzamu wa gatatu nyine muri iyi equipe ye ya Union Segroise Giroise niko bimeze Maxime Wensens akaba avuka kuri se w'umubirigi nyine na nyina w'umunyarwanda kuko nabibabyiye uyu Maxime Wensens wakiniye ama equipe nka Kiev Manchester ndetse na Se Truidense ni umunyezamu wa kabiri muri Royal Union Segroise nyine nk'ibisanzwe ariko mu minsi yasize yari umuzamu wa gatatu ikina mu cyiciro cya mbere hari ya mu Bubiligi nyine iyi equipe ahubu aribo bayoboye shampiyona n'amanota 31 muri UEFA Europa League aho iri ku mwanya wa kabiri muri mutsinda F n'amanota 4 inganya na Toulouse iyo mu Bufaransa itsinda riyobowe na Liverpool n'amanota 9 mu gihe Lask Linz iyo muri Autriche iri ku mwanya wa nyuma nta nota ifite ni gutyo equipe y'uyu musore wenda ihagaze ni gutya equipe ye ihagaze rwose kuma kuri nyine mu mikino yose iyi equipe ye irimo kugenda ikina no muzamu ukiri mutu ya rwose turageza ku myaka 20 y'amavuko arimo aratanga icyizere gikomeye cyane reka ibigi bituze kuyivaho kwerekaze muri equipe ya Rayon Sport equipe y'ugurwa n'abavubi turacyayifitiye umwanya kuko haracyabura igihe kugira ngo bakine nyine umukino mafitanye na Zimbabwe tariki 15 z'ukwezi kwa 11 ku munsi wo kwa gatatu kuri stade mpuzamahanga yahuye Yes, twirukanse rero muri equipe ya Rayon Sport igomba gusarura arenga miliyoni 150 mu bakinnyi barimo gushakwa na equipe agiye atanukanye ibya Ojaju Wakimu twabitinzo ndetse tubigarukaho wenda turi buze kubigarukaho ariko equipe ya Rayon Sport biravugwa ko igomba gutandukana na bava kurende kwe Flex Kanamugire Roger
umunyezamu Hategekimana Bonner, Musa Esenu ndetse na Yosef Rab na Mogadam ni gutyo bimeze. Ariko kuri iyi nshuro mubizi ko uwitwa Rudasingwa Prince yoherejwe muri ekipe ya TV yari ku mugabane w'Iburayi gukora teste, uyu we nta mahirwe hari yo kugaruka. Uyu nawe ari muri aba bakinyi batandukanye na ekipe ya Sport, gusa uyu we agomba kuzana income zirunaka kuri ekipe ya Sport. Bivugwa ko ekipe ya Rayon Sports igomba kumusaruramo agira ku $30,000 by'idolari. Kuri iyi nshuro rero izina ryagarutse mu matwi y'abantu benshi ni Kalisa Rashid. Abazi guteranya mujye mutiranya amafaranga ndi kubabwira. Kalisa Rashid arimo gushakwa n'ama ekipe abiri yo mu gihugu cya Libya. Hari ekipe yitwa Al-Ittihad Tripoli ya hari ya muri Libya irimo kumushaka, ndetse n'indi ekipe yitwa Arnasri. Iyi ekipe iherutse gukina na S Kigali ubwo yaherukaga gusohokera u Rwanda mu mikino ya CAF Confederation. Ndagusubiramo amakipe arimo gushaka Kalisa Rashid, Al-Ittihad Tripoli ndetse na Arnasri. Ngo ekipe ya Al-Ittihad Tripoli yiteguye gutanga $50,000 by'idolari kuri Kalisa Rashid. Niko bimeze, muteranye ayo mafaranga kuko iyi ekipe ya Al-Ittihad Tripoli ihabwa amahirwe yo kwegukana Kalisa Rashid. Al-Nassr ngo ntabwo iri guhabwa amahirwe menshi cyane. Kuri Ogiera, murabizi ko hari ekipe yo mu gihugu cya Macedonia yitwa FT Mabotiki Niki. Iyi yarangije kuva muri deal yo kugura Ogiera, niyo makuru agira kuri Verite TV. Ubu Ogiera ari mu biganza bya Al-Hilal Benghazi, iri gutanga $80,000 by'idolari. Rayon Sports ikajyana $50,000. Uyu musore Ojaju Hakim akajyana $30,000. Abari gutiranya tugeze kurangahe? Undi mukinyi bivugwa ko uri gushakwa, umukinyi Eritier Luvumbu Nzinga umukongomani. Nawe byatangiye bivugwa ko hari amakipe yo mu Barabu arimo kugenda mushaka. Ariko ngo Rayon Sports ikipe ngubu ngubu yaza ishaka Eritier Luvumbu Nzinga, ntabwo ngo bajya munsi y'$70,000 by'idolari. Ubwo simvuze ba Musa Esenu Simba, amakipe bagomba kwerekeza marimo kugenda bashaka, ndetse n'abandi bakinyi nyine bagiye batandukanye. Ekipe ya Rayon Sports irasarura amamiliyoni menshi mu bakinyi. Ariko nanone abasimbura hakomeje kugenda havugwa Kwizera Olivier ko ashobora kuza muri iyi ekipe, Ami Cedric ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye. Gusa turakomeza kubakurikirana ndetse tubabwira ngo bimeze bite, mukomeze mubwire ibihe byiza turaza.